Niba nzanapfa nzagende nicwa na sida. Ejo bundi ni ku kazi nari nicaranye n'umusore ukora akazi ko gutwara imizigo na ba nyirayo. Abenshi mu bakiriya ni abagore n'abakobwa. Turimo tuganira rero, hahingutse umukobwa batangira kuganira, nuko ariko mu kanya gato uwo mukobwa aba aragiye, maze uwo musore arambwira ati: "Uriya mukobwa yarampaye." Ndamubaza nti: "Urabatwara se ukanabarongora?" Aransubiza ati: "Cyane." Mu kanya hahinguka undi wari wambaye jeans igituba yakiregeye imbere. Aramusuhuza akora ku gitsina cye ati: "Bite se muko?" Nawe ati: "Ndahari, ni wowe utakiboneka." Ati: "Uzaboneka ryari se ngo mpe?" Ati: "Igihe cyose mba mpari kandi aho wanshakira hose mba mpari kandi ngiki." Umukobwa agikoraho ati: "Dore ndakigendana." Ubwo bahise bahana umunsi, uwo musore arangije amusaba telefone ye ngo arebe ko uwo mukobwa yari amaze kwitaba undi muhungu. Umukobwa amusigira telefone ajya kuba avugana n'abandi hirya. Nuko ndegera tureba muri telefone. Mu ruhande rw'amashusho rwa telefone y'uwo mukobwa twasanzemo akavidewo k'umusore wari urimo kwikinisha, na videwo y'umugabo n'umugore bendana. Ubwo umukobwa aba aratungutse, umuhungu aramubaza ati: "Uretse ndebe mbese nta yawe irimo hano barimo kuguswera?" Umukobwa ati: "Irimo mba nyikweretse ariko ndimo kwihuta." Nasigaranye n'uwo muhungu arambwira ati: "N'uriya yarampaye." Ndamubwira nti: "Warabarangije kabisa. None se sha nta bwoba bwo kuba warwara sida ujya ugira?" Ati: "Sha," ati, "niba sida yica rwose ntabwo izansiga, ariko ninshaka nzapfe." Nti: "Kuki se udakoresha agakingirizo?" Ati: "Ndagakoresha ariko iyo biryoshye mpita ngakuramo." Ndamubwira nti: "Maze shahu urabona umugore umwe azakubumba?" Arambwira ati: "Umugore umwe ni nka nyoko. Nzashaka umugore nshyire mu rugo ariko nta business mfite yo kuzirikwa ku mugore umwe." Ngibyo rero ibyibera mu mitwe ya bamwe mu rubyiruko tubyiruye. Mubigejejweho na Bangambiki Habyarimana.